Rayon Sport muri iki gihe yari ari mu nama yayoboye yafatiwemo umwanzuro wo guhagarika cyangwa se wo gutandukana ku bwumvikane n'umutoza Javier Martinez Espinoza, bikaba bikozwe mu gitondo cyo kuri uyu munsi ku itariki 24 Ukuboza 2019. Mwaramutseho neza, perezida. Mwaramutse, Ngabo. Ahangaha ni muri Rayon Time, aho tuba tugomba gutangariza officially ibintu byinshi biba byabaye muri ekipe. Uyu munsi si ikintu gito, ni ikintu gikomeye. Umutoza Martinez atandukanye n'ikipe ya Rayon Sport mu buryo bwemewe n'amategeko nyuma y'amezi 3. Intandaro cyangwa se impamvu yabyo yaba ari iyihe, perezida? Urakoze, Ngabo. Navuga yuko intandaro y'iki cyemezo ijyanye na résultats z'igice cya mbere cya shampiyona, aho turangije ku mwanya wa gatatu, uwo mwanya tutishimiye nka Rayon Sport. Rayon Sport yakoze ibishoboka byose kugira ngo ibe ekipe ikomeye, ekipe y'ubukombe, ekipe ihanganira ibikombe. Kuba rero turangije ku mwanya wa gatatu twabonye bitadushimishije, ariko by'umwihariko kuba twaratsinzwe na ekipe duhanganiye igikombe ya APR, byo si ikibazo gutsindwa nayo, ariko uburyo yadutsinzemo bwari uburyo ubona ko buri hasi, buciriritse cyane. Bityo rero ibyo bikagira abo bibazwa, tukaba twabibajije coach ndetse n'abakinnyi banyuranye. Bimwe mu myanzuro rero mwabonye ni uko dutandukanye n'umutoza mukuru wa Rayon Sport. Muravuga muti ntabwo ari match ya APR, ni umusaruro wa phase aller muri rusange, ariko match ya APR bijyanye n'uko ari iheruka, nayo yikomojeho na performance yayo na résultats zayo, ni intandaro cyangwa se ni kimwe mu byagendeweho asezererwa. Mu by'ukuri, in details, en detail, ni uwuhe musaruro utari mwiza cyangwa se ni iki kitari cyiza mutishimiye, haba muri iyo match ya APR no muri phase aller muri rusange? Reka mpere kuri match ya APR. Umukino twakinnye byagaragariye buri muntu wese yuko ari umukino uciriritse, umukino wo ku rwego rwo hasi utakagombye kuba uranga ekipe nka Rayon Sport, yaba système de jeu, yaba hari inyuma yo mu kibuga, haba uburyo abakinnyi bitangiraga ekipe yabo, bayirwaniraga ishyaka, byari ku rwego rwo hasi, haba gusoma umukino wa adversaire, haba ibintu binyuranye byose byashoboraga gutuma tujya kuri iriya ntsinzi nta byakozwe. Ibyo rero ni ikintu cyagaragariraga buri wese, kandi nkatwe nk'ubuyobozi ndetse n'abakunzi ba Rayon Sport twabonaga nta mpamvu yo kubyihanganira yuko dushobora gutakaza iriya match. Abakinnyi na ekipe yose muri rusange bari mu bihe byiza, bari bafite ibyo bagombaga kuba bafite byose. Nta mpamvu rero twabonaga yuko uriya mukino twagombaga kuwutakaza kuriya. Ariko ngarutse mu buryo rusange navuga bwa shampiyona cyangwa se phase aller ya shampiyona, nabwo hari ibyo twagiye tubona bitadushimisha, harimo imyitwarire rimwe na rimwe ku ma ekipe matoya nka Etincelles, Mari Etincelles, Musanze, Sunrise, Gasogi. Ni ama ekipe atakagombye kuba yarakuraga Rayon Sport amanota, ariko wenda kubera ibyo byose navugaga hejuru akagenda abikora. Ibyo rero twaje gusanga nka Rayon Sport ifite icyerekezo, nka Rayon Sport ishaka kugera aho iva, ishaka kugera aho ijya, Rayon Sport ishaka igikombe cya shampiyona, ntabwo byari gukomeza igihe management yayo cyangwa se coaching yayo itarumva iyo philosophie dufite. Perezida, hari ibyavuzwe cyane mbere y'umukino wa APR Football Club n'indi mikino yabanje, ku mukinnyi nakwita umwe mu beza kurusha abandi cyangwa se umwe mu ba meilleur kurusha abandi muri shampiyona y'umwaka ushize, muri campaign ya Rayon Sport y'umwaka ushize, Fabrice Mugeni. Kutumvikana kwe n'umutoza cyangwa se kudakinishwa kwe mu mikino ishize ya shampiyona, kuko urebye muri 15 iheruka Fabrice yakinnye imikino nk'itatu yonyine, harimo umwe yinjiye mu kibuga asimbuye, byaba bifite intandaro cyangwa se byaba bifitanye isano n'itandukana n'umutoza, cyane ko ari bimwe mu birimo bivugwa hanze aha? Njyewe ku ruhande rwanjye navuga yuko atari byo mpamvu, kuko umukinnyi Kakule ntago kuba atarakinishwaga ni choix y'umutoza, afite uko yabibonaga. Byamusabaga gukora cyane kugira ngo nyine abe yabona umwanya wo gukora. Nkeka yuko na Kakuru ubwe yakoraga cyane kugira ngo agaruke muri 18 ba ekipe. Nta hantu rero bihuriye n'uko twaba dusezereye umutoza kubera ko atakinishaga Kakuri. Gusa icyo navuga ni uko muri rusange umutoza yagombaga kwita ku bintu byinshi, cyane cyane kwita ku bijyanye n'abakinnyi yari afite, akabaha imikino myinshi inyuranye, akazaba za rotation, ntitugire ekipe imwe gusa, kugira ko bigera aho ikananirwa, ikagira ibibazo. Mwabonye yuko mu myiteguro ya match iheruka duheruka gukina, abo twakinaga bo bafashe umwanya baruhutsa abakinnyi bamwe na bamwe, baha amahirwe abandi, ku buryo bagiye gukina natwe bari fresh. Izo détails rero ni izo twagiye dushingira tukabona yuko nawe nk'umutoza ajya atitayeho. Ariko ku kijyanye na Kakure, navuga yuko Kakure ni umukinnyi wacu acyadufitiye amasezerano agomba kubahiriza, kandi mu masezerano twajyanye nuko agomba no kumva yuko ekipe agomba kuyubaha no gukurikiza ibyo yasezeranye nayo. Perezida, harakurikiraho iki rero? Yatandukanye na ekipe mu buryo bwemewe n'amategeko. Uyu munsi ifite umukino igomba gukina na Mukura, turawugarukaho mu kanya, ariko ku itariki 4 ifite match ya shampiyona igomba guhita ikomeza. Ntabwo hari ikiruhuko gihagije. Harakurikiraho iki? Appointment y'umutoza mushya irakorwa ryari? Appointment y'umutoza mushya yo navuga yuko tugifite iminsi yo gutekereza kugira ngo dushishoze, habe négociation zinyuranye kugira ngo tubone umutoza mushya. Bivuze yuko muri iyi minsi rero ekipe irabihawe Kirasa Ale wari utuye yungirije umutoza, bakomeze bakore barebe uko ekipe yatanga intsinzi nk'uko bituwe bigenda. Bivuze yuko rero tugiye kwicara nk'ubuyobozi, tugashishoza, tukareba hirya no hino kugira ngo turebe ko twabona umutoza wo gusimbura uwo twari dufite. Dusoza ikiganiro gito tugiranye, tunagushimira cyane kuba utwemereye ko tuvugana. Gira ubutumwa ugenera abakunzi ba Rayon Sport batekereza ko ari crisis, ari ikintu gikomeye cyane cyabaye muri Rayon Sport gishobora no guteza nakwita umusaruro nkene, umusaruro mubi cyangwa umutekano utari mwiza muri Rayon Sport mu gihe kiri imbere. Ubutumwa ntanga ku bakunzi ba Rayon Sport ndabushyira mu bice bibiri. Igice cya mbere ni ukubabwira yuko nta crisis yabayeho. Ni ibisanzwe yuko umukozi ashobora gutandukana n'umukoresha we. Rayon Sport gutandukana n'umukoca, gutandukana n'umukinnyi, gutandukana n'uwo ari we wese, ntabwo bivuze yuko Rayon Sport yagiye muri crisis. Ifite system, ekipe iriho, irakomeza kubaho, nta kibazo na kimwe biteye. Bumve yuko nta kibazo kidasanzwe gihari cyatuma bagira guhangayika cyane, kandi tunabizeza yuko ibintu byose birateguye. umutoza akomeza gukoresha abakinnyi, abakinnyi bakomeza gukora, ariko by'umwihariko ndanabamenyesha yuko tugomba gukora ibishoboka byose kugira ngo ekipe igumye mu kubona intsinzi. Icyo tubasaba gusa ni ukutuba hafi, ni ukudushyigikira, ni ugushyigikira ekipe bakunda, kugira ngo, kuko ibyishimo byabo biva ku ntsinzi ya Rayon Sport. Ubutumwa bwa kabiri rero ni ubusanzwe, turi mu minsi yo gusoza umwaka. Ndifuriza nyakubahwa Perezida wa Repubulika, Abanyarwanda bose, abakunzi ba Rayon Sport, umwaka mushya muhire wa 2020. Ndabifuriza kuzagira iminsi mikuru ya Noheli n'ubunani myiza. Uyu mwaka utazababera umwaka w'ishya n'ihirwe, umwaka bazabonamo byinshi byiza, ariko by'umwihariko uzatubere umwaka w'intsinzi nka Rayon Sport. Abari hafi banaze duhurire i Nyanza kuri stade mu kanya. Birumvikana, mu kanya ekipe ndumva tugiye kuyisezera no kuyiha briefing kugira ngo ihaguruke ijye mu mukino wa gicuti dufitanye na ekipe ya Mukura, aho tugiye gufasha ubuyobozi muri gahunda yo kurwanya inda zitateganyijwe, kandi cyane cyane ziterwa abana. Nkaba nshishikariza rero abantu bari i Nyanza, abantu bari i Ruhango, Huye, abari muri biriya bice by'amajyepfo n'abari mu Mujyi wa Kigali ndetse n'ahandi, kuza kwitabira ibyo birori bari buhuriremo na ekipe yabo bakunda. Murakoze cyane, Perezida. Murakoze nawe. Umwanzuro wo kwirukana uriya mutoza nawe rero, ndishimira ko uyu munsi nabwo badukubitira Mukura. Ewana. Sawa sawa. Isango Star, allo? Aho ngabo. Yes. Umeze ute? Fresh. Ni Claude mu karere ka Gisagara, mu murenge wa Gisenyi, mu mudugudu wa Muduha. Aha, umwanzuro wawishimiye? Aho umwanzuro twawishimiye kabisa. Asante. Okay, noneho kuri Rayon Sport yacu, kabisa Rayon yacu ni ikomeze aho ngaho kabisa, kandi ndazi neza ko tuzabigeraho pe. Fresh, amahoro, amahoro masa. Kabisa mwakoze, ni ubwa mbere mbafatishije kandi nishimiye kubavugira. Yagize ati: "Salama ngabo, banyita Mourinho from the Blue Family Fan Club, nguteze amatwi nibereye hano Godiyari, ndumva umeze neza kabisa. Ese ko numva uzi ahantu henshi bita Giseme, urahazi? Naho ekipe ya Rayon Sport yo yanjye nshyigikiye umuyobozi Munyakazi Sadat." Ahantu hitwa Giseme, Giseme ko numva ntahazira abantu, birasaba ko ndangira fresh, wasanga nzi hafi yaho. Yagize ati: "Ni Kadenesi mu Gasura, thanks ku buyobozi bwa Rayon Sport muri," ati "muri indebakure, muri ikipe yubahiriza abakozi banyu, ariko mwanga gutsindwa ni ikipe itaturusha." Ati: "Abakinnyi mbashimiye ati mbashimiye kumwirukana, mbanenze kuba atarigeze abona ubutumwa butumvikana neza." Uyu nguyu yagize ati: "Morning ngabo, ni Papa Gomez, ndishimye kuba uriya mutoza bamwirukanye, kuko muri vestiaire ntabwo byari bimeze neza, kuko ntabwo yumvikanaga n'abakinnyi bagiye batandukanye. Bakoze cyane." Halo. Waramutse neza ngabo. Waramutseho. Igitondo cyiza muvandimwe. Fresh. Okay, ni kaburimbo canga irangi. Ricange ricange ricange, narakubonye kuri arena uri kumwe n'umwana umeze neza cyane. Mwana nari ndi kumwe na Feza hariya muvandimwe. Okay, icyemezo ndacyishimiye cy'umuyobozi wacu, kuko umutoza yaduteje igikona muvandimwe. Gute rero? Abantu bamugiriye inama ngo ashyire, ntabwo afata ubuntu umukinnyi ayimuhanze hanze, bato mugenega kuri Fabrice mubanze hanze, noneho ngo bazi derby icyo ari cyo. Asante. Tugane ku mudugudu ukinye derby bwa mbere nyine byaragaragaye, ariko nishimiye ubuyobozi bwacu kuba bwafashe icyemezo kandi gikwiriye cyatumye abafana twese twumva twibohoye twishimye. Yagize ati: "Muri beza na aha." Ati: "Nagendera na n'ubu sindabyakira, byarabaye kuko naratsinzwe." Ni Boringo. Yagize ati Icyerekezo kije kabiri. Yagize ati: "Mwaramutse neza ngabona Nyamasheke, reka mfate uyu mwanya nshimire Perezida Sadati n'abo bafatanyije, kuko bareba kure kandi vuba. Umutoza rwose nagende." Ati: "Umukino nk'uriya kuri derby ni ubwa mbere nabonye APR dutsinda iturusha kabisa, nagende." Ibyo ni ibitekerezo bye. Sango Star, allo? Bomba Clutch. Waya say wagwan rasta freedom? Bimeze Boom boom bite boom mukuru boom wanjye? Fresh. Ndakwemera ngabo. Asante sana mzee, nanjye ndakwemera bya hatari. Iyo wakoze ikiganiro byo biba biri akarusho. Mba naturaguritse. Nkubwiye ngo umwanzuro perezida yafashe na komite yiwe twakomye yombi, ntabwo twaba tubeshye. Ni inyamibwa. Ni inyamibwa, kuko ibintu uriya mugabo yadukoreye, njye nahamagaye Gatare ndamubaza nti iyo défense itarimo uriya mugabo wacu ngo ni Rugwiro, hagati hakaba hari kuburamo Umugeni, kandi warabibonye ko na Imurani byibuze atanamushyizemo ngo aze adefande. Ndakubwiye ngo iyo APR idahabwa ikarita y'umutuku, ibitego bine byo twari kubirya rwose. Ni ibintu twarebye n'amaso yacu twireberaga. Noneho buriya nk'ubuyobozi, ubwo byanze bikunze hari icyo bagiye kudukorera, ubwo baradushakira undi mutoza. Ariko icyemezo perezida yafashe rwose yatweretse ko ari umuprofessionnel. Ni umuperezida utemera gutsindwa mu gihe yashoye byinshi. Yewana, biragaragara ko nawe kuko numvishije ngo ko yigeze atangaza ko akanatwereka ko kuri Twitter yiwe atashimishijwe n'ibintu byabaye. Niko bimeze. Ubwo rero ni uko yabonye ko abafana twasohotse muri stade rwose tumeze nk'abantu twanyagiwe, kandi hari ku manywa y'ihangu. Ewana. Ubwo rero mutubwira ati mudushakire ibisubizo, ubwo ibizaza bindi tuzabyakira, ariko uyu mugabo yaradushujuguje. Ngabo ndakwemera musaza. Yagize ati: "Bonjour." Yagize ati: "Bonjour Ngabo, nkwifurije Noheli nziza." Urakoze cyane, ni Teddy. Kuba birukanye umutoza ntibyantunguye pe, nakiriye umwanzuro w'ubuyobozi bwafashe. Ahubwo Mugeni bamwongerera amasezerano ntaducike kuko arashoboye. Merci, Imana ibarinde kandi match ya Mukura turayitsinda. Sango Star, allo? Alo. Yes. Ngabo, muri aho? Uraho neza. Umwaka mushya muhire. Ni twese hamwe. Ya, ni Bosco muvugana. Rero hano mu karere ka Kicukiro. Twabakurikiranye. Umwanzuro w'umuvandimwe wacu twawemeye pe. Yadukoreye umuti. Murabyishimiye? Ngabo, uzi ko hari igihe mba mbakurikiye na Jean Paul. Ngewe ikipe yanjye rwose iyo irimo ikina itarabona igitego, umutima uba utameze neza. Reka da, ubwo nimuka naho nari nicaye kuri reka mpaguruke, wenda hari igihe ningendagenda ikipe yagitsinda. Ewana. Gusa Ngabo, genda gukunda pe. Asante sana, natwe turabemera. Kandi nshaka kuzakubona ni ukuri. Uzaze hano, dukorera mu isoko mu mujyi kabisa. Eh? Dukorera mu isoko mu mujyi, uzaze. Hano Kicukiro se? Mu mujyi rwagati, Nyarugenge. Yo, nzahaza rwose, nzaza tubonane. Fresh. Reka tubashimire cyane kuba mwabanye natwe rero kuva ku isegonda rya mbere kugera ku musozo w'iki kiganiro. Ndashimira cyane bagenzi banjye bamfashije kugira ngo byose bigende neza. Nshimira ubuyobozi bwa Rayon Sport bwatwitabye bunadufasha gusobanukirwa ikibazo cya Martinez uko gihagaze. Turanashimira akarere ka Nyanza. Mu kanya tumanuke tujye kureba match ya Rayon Sport na Mukura Victory Sport. APR yaratsinze ibona amanota, felicitation, ariko ubuzima ntabwo buhagararira aho, ahubwo tugomba gukomeza urugendo. Mugire ibihe byiza.